Bivuze ngo nanjye ngiye kwiyahura mu muriro. Uwo muriro wiyahuye. Urasura kubona ncumba amabyi. Yes! Uracumba. Jesus! Urupfu. Ntabwo nabyemera, ntabwo nabyemera. Oya, urabyemera. Ntabwo ari wanjye nagize ugerana n'amafaranga ubaye ni inkoko yanjye wariye. Oya, uvuze ni inkoko yanjye wariye. Ni inkoko yanjye wariye. Nayiriye nataye. Ubona ari iby'umusore. Nayo nahashye. Wowe uhaha se ushoboye guhaha. Nta mafaranga naguhaye. Oya, ntabwo mbyemera Dino, ntabwo mbyemera. Ntabwo mbyemera. Uhahirwa nande ubwo niba naguhahira. Uhahirwa nande. Wowe se urahaha. Njyewe iyo nje kukureba kugira ngo dukore ivi na ivi. Kandi uri imbwa Dino, kandi uri imbwa. Ntabwo ndi imbwa, sibyo? Uri imbwa. Umuntu arongora umugore mu rugo rwe. Iwacu ubu noneho kuri nacyo ntabwo mbyemera gushaka ikote uri nzi. Oya, nta kote. Ntabwo ugera. Nta kote Ntabwo uncika. Nguki? Reka nkubwire iki, sibyo? Umbwire iki, umbwire iki. Urandeka ngende ku neza Ujyane. N'izi nkweto uzisiga byose. Oya, biraba nabi kenda gusekura njyewe. Nibishaka bibe nabi ndakubwiye ngo njye ntabwo ugenda. Rikuremo ahubwo urumva uba uri impamvu. Ntabwo wagenda. Ntabwo wagenda. Ariko nakugenda. Ntabwo wagenda sana hano. Ntabwo nabyemera Dino, ntabwo nabyemera. Ibi bintu ni agasuzuguro. Ako mimi buriya ngusuzugura usibye we kunsuzugura. Ntabwo nabyemera. Ako mimi urabona utansuzugura. Dino ndabirambiwe kuza ukambeshya ngo nta mafaranga ufite ngo uragiye. Dino n'uyu mupira urawubona. Umva, reka nkubwire sibyo? Nakwihangane nanga gukuzugura. Ariko noneho bigeze ko ibyo ntabwo byavamo. Ugomba kumpereza ibyawe. Nta soni igihe buri munsi mpora nywera. Barakubyaye ngo ikibazo urankunda reka ngende agasore keza. Njye ntabwo ngukunda noneho. None se waranyanze? Niba waranyanze urumva. Waje gusanga uri imbwa ubwo nikakuba yizanye. Nagukubitira mu muhanda mbabaye. Umva se iki wewe? Kubita. Akomeze ikote ryanjye. Akomeze ikote ryanjye. Agakura mama. Kuramo vuba vuba ntaraguteza. Ibi ni byo umaze mu muhanda. Vuga ibyo wakoze. Vuga ibyo wakoze. Njye mvuga ibyo wakoze nawe. Itonde nawe nayigukuramo uzi ibyo wakoze. Ukoze n'ibyo wakoze. Ese bundi murimo murapfa iki? Hano mukuramo umupira. N'uwo mugabo hano mu muhanda. Umva nawe. Turimo turapfa rwumva. Bose vumvu. Uyu nguyu ni umugore wanjye urumva. Ntabwo ndi umugore wawe wandaye y'umugabo. None se niki cyawe? Nimba atari umugabo wawe, nigute umwubaha ukamukuramo? Uretse mbanze nkubwire, uri kumva? Buri munsi araza ukaryamana akagenda nta kintu asize mu rugo, ukumva? Yansanze mu rugo rwanjye. Niba naragufashe urakagegera. Muryamana gute se wabivuze muryamana? Umva nkubwire, ndakubwiye ngo kuri. Oya njyewe nsobanura muryamana gute? Nshuro turabara amaturu yose wakoze urayakora. Oya amaturu yahehe? Kose. Ndakubwiye umva. Urava hano nta mwenda. Oya njyewe ntabwo ndi kumva ibintu urimo uruvango rw'umupfakazi uyu nguyu sibyo? Nta mugabo. Afite imitungo yanjye. Urayifite nyine noneho reka nyirye. Oya reka njye mbabwire. Aho ngaho mpise mbyumva. Uri umupfakazi noneho aba yaje kugupfuka. Wowe urimo biki? Ntabwo yari. None se yagutubura agasohoka akajya. Nyine nubango njyewe nkoko ndazirya. Ibyo bigomba kuva mu nzira. Ahubwo nanjye nzaza kugupfubura. Bwire, njye ndabirambiwe. Undira inkoko, ukandira ibiryo, ukagira utu ukanywa amayoga ugahaga, warangiza ngo ni ukurongora gusa. Ngo noneho uzayijyane uyigire nk'isuku ujye uyihingisha mu murima ndebe ko baguhembaye mu byiza. Wa mushenzi we, ntabwo nabyemera. Nimba uyu muhungu arimo avuga ngo uri umupfakazi sibyo? Aba yaje kugupfubura, icyambere cyo niwe ugomba kuzajya umwishyura sibyo? Ibi byo kuvuga ngo yakurongoye ngo ntiyakwishyura ntakakaze kurongwa no mu kanwa sibyo? Kuko aba yaje kugupfubura. Ngaho ibyo by'inko kuvuga ngo ntabwo yakujya hejuru, ahubwo mbonyeho nanjye nzakwinjira kuko ngenda umupfubuzi karabutaka inahakaritse barazi. Umva nkubwire wa mugabo sibyo? Si wowe witwa Rufigi? Ariko nkubwize ukuri sibyo? Uyu mugore ubona ahangaha urumva uyu nguyu ni umupfakazi. None nyuma yo gupfakara ari kumva abagabo bose ashakanye nabo bandi ku ruhande ikintu babaho bahita bapfa. None ni njye wanze gupfa. Mbese urumva hari amakosa mba mfite? Umva ino nzererezi iti wese kutapfuye wangegera no kutari nyagasozi Imana igukunda kurusha abandi. Jya ugabanya gusebanya we. Wowe ko nagukuye ku muhanda wa Nyagasozi. Bivuze ngo nanjye ngiye kwiyahura mu muriro. Uwo muriro wiyahuye. Urasura kubona ncumba amabyi. Nanjye iri kote ndarisigarana wambaho wese nzabura aho ndigurisha. Kuko nababwiye ko duhurira hano nka kiriya gicucu kiri. Ese wagutegereje ko ariko Wowe ko nakubabwiye ko duhurira hano uri he ngo nisubirire mu nzu? Banguka gira vuba. Ukiri mu nzira. Ariko mwagiye mureka kuba abanyacyaro bose mugomba kuba abanyacyaro. Cyangwa murashaka kwigira imbobo hano sha. Uretse kizenye bwiza ukuri. Nabibutse kangahe se bumbabwiye ko ngo duhurira hano ntacyo ngiye kubabwira. Ubwo rero ikintu mbatumirijeho hano nagira ngo munyibagirwe. Gute se tukwibagirwe gute? Ariko se ko mubwire musaza kuba aragiye kigaruka dutabiba bivuze ko ugomba no kudutama. Ugiye mugize amahirwe ngiye kubasezera munyibagirwe. Ntabwo ibyo ngibyo bisanzwe. Ndagira ngo munyibagirwe. Gute se vuga ngo tukwibagirwe? Kandi ndagira ngo munyibagirwe. Kandi ubyumve ko ntazongera kugaruka hano. Oscar nkubwire ibintu wakoze ntabwo ari byo. Ugize ko uri mukuri wacu, ugize no kuba waratwaye imitungo yo mu rugo. Rero urumva ibyo bintu ukumva ko bizashoboka. Iko gashiki kanjye ko ufite amarere ngo narabiriye, ahubwo n'ibisigayeho nzaza mbirya. Ni amahane. Si ubundi kiro ubundi kuki ariko ndebera nk'iki ngiki gihe kiba kigereye hano. We nakubwiye ngo ngusange hano none nagutanze. Kurumva ufite ubwenge. Ibintu nakubwiye wabyumvise. Sinzongera kugaruka hano. Munyibagirwe. Nawe bimubwira ureka. Muri kumva? Bimubwira. Munyibagirwe. Ariko sigara Fred yo kuvuga bitekerezo neza, ngiye kuba kusobanura neza uko byagenze, namenye ko bimeze neza neza cyane. Ku ntangiriro uko yakubwiye, namenye byari byo. Ugiye kugenda ngo Kigali guhereyo. Kugira ngo ibyo navuze mwabyumvise. Mwabyumvise? Ntabwo nabyumvise. Uze kumusora ubimubwire kandi ndigendeye. Uragiye se? Ndagiye. Uragiye? Ndagiye sha.